niba ubu none hatuvuga ngo umuntu ufite amafaranga menshi ku isi ni umuraperi gute mu Rwanda twe tucyumva ko ahubwo umuntu ukeneye cyane w'umusani mu Rwanda ari umuraperi. Turebye muri societe nyarwanda abanyarwanda baraza kumva wenda tubare Fireman yaje yabakubise songo ya Danger iremereye nyuma y'amezi abiri bumve ngo Fireman ari wawa vuga Fireman ko aza none hakabikora ejo tukumva ngo ari wawa biti ejo bumve Jay Polly yabakubise ikintu kiremereye ejo bumve ngo yagiye i Madrid bavuga ati ibi ni ibiki ejo bonde bumve Negji ngo yagiye wawa bavuga ati abaraperi bafite ikihe kibazo ni ikibazo cyo kwikontrola ni cye kibazo gihari ubu hip hop twebwe dushatse ubundi ubwacu twe nk'abaraperi twicaye ibi bintu tukabikavarenga twabishyira ku rwego dukeneye ariko nituza kumva kuko abanyarwanda bo baraza gukomeza kutubona muri ya shusho. Uyu munsi abantu bashobora kurwanirira hip hop kuri urwo rwego niyo mpamvu ndi kukubwira ngo icyo cyasha rero cyasizwe hip hop abantu babaye nk'abacika intege ukavuga ati eske urajya mu rukiko se kuburanira umuntu uzi neza ko ibimenyetso byose bimushinza by'icyaha yakoze nta na kimwe ubasha gukavaringa ntibibaho ntago bishoboka nguko uko byarangiye ubu igikenewe rero nindi ibihe byiza kuri we munyarwanda n'umunyamahanga ukurikiye Popote TV muri kano kanya uri w'agaciro ndahangaha kubera ko nanjye nge mbizi ko hari abantu bakurikiye kino kiganiro. Iyi ni Popote TV nitwa Janvier Popote. Hanyuma uyu munsi tugiye kuganira ibintu bitandukanye bijyanye n'umuziki. Turi muri Galaxy Hotel mu Kiyovu mu mujyi wa Kigali. Ushobora kudukurikira uri hanze y'umujyi wa Kigali, ushobora kuba uri mu mujyi wa Kigali cyangwa se no hanze y'u Rwanda. Komeza ugire ibihe byiza. Tugiye kuganira ibintu bitandukanye bijyanye n'iterambere ry'umuziki wo mu Rwanda. Havuzwe byinshi, hagarutsweho ibintu byinshi bijyanye no kuvuga ngo kubera iki kugeza uyu munsi tutarabona umuhanzi twavuga ngo ni icyamamare w'umunyarwanda mu mahanga. Hahandi uvuga ngo mu Rwanda twagiye tubona abahanzi benshi bo muri Nigeria, Tanzania n'ahandi baza gukora ibitaramo ahangaha. Twatangiye kubona bamwe na bamwe bo mu Rwanda bajya kuririmba hanze, ariko kuri utavuga ngo bamaze kubaka y'amazina akomeye nkuko abahanzi bahandi barubatse amazina hano iwacu. Uhereye nko ku bahanzi bagiye batwarana guma nubwo wenda uyu munsi takiriho, ntabwo turabona izina twavuga ngo ninjya muri Gabon ndasanga uyu muntu ari umustar cyane, ninjya muri Cote d'Ivoire nsanga ari umustar cyane nkuko wenda tuza abahanzi batandukanye baba muri Ghana, byaba Nigeria n'ahandi. Uyu munsi turaganira n'abahanzi babiri nabo mu itsinda rya Kigali Comment. Umwe yitwa Pedro, undi yitwa IC. Ariko iyo ugiye gukorana ikiganiro n'abahanzi ntabwo ari abakinnyi, dutangirira ku kintu kimeze nka freestyle cyangwa se a cappella. Big man, how are you? Yeah, I'm fine bro. Ewana nakongera gushimira Popote TV. Mazina yanjye ni Pedro, ariko koko nkuko bikwiriye umuntu abagomba kwivuga. Baby, achana na zile stories za haters. Come tu nikupeleke mtani kushow my best. Usijali tu mipango ya Mungu haikuwagi na makosa. Welinga gisu nafaa mpaka wati. Koroga hakili za maslahi kingi kwenye mitandao. Washinde tu wakitumiana picha yako. Watazidi wakichoma picha tu, sisi tunaendelea. Teenagers, uyusi walika yenu nyinyi mtakoma. Pedro nimekaa kuwachapa. Pull up. Alafu unachana kwa Kiswazi. Kiswahili kabisa ndio vitu zangu. Unaongea Kiswahili cha Kenya? Ushawahi kukaa Kenya? Nilikaa Kenya muda mingi sana. Alafu nikatoka ndio nikarudi Rwanda. Yes, arimo kutubwira ko rero igiswahili arimo aririmbamo hip hop ye ni igiswahili yakuye muri Kenya. Ati yarahabaye habigiye kirekire. Ulikaa kwa miaka mingapi? 10 years. Imyaka 10 yabaye muri Kenya. Wabaga Nairobi, Mombasa cyangwa Nakuru cyangwa hehe? Nabaga Nairobi, ariko nyine nabaga ngomeza traveling cause nyine akazi kanjye nagukabaga ko kwicara ahantu hamwe. Ngo yabayeyo imyaka 10. Iburyo bwanjye tuhafite Big man Papa ICV cyamamare je Panyita Evalactice, amazina yanjye y'ubusani ICV. Ingendo yundi ravuna twarushyuwa akavuna, unyegereye navuna, mfite byinshi navuga, nanga bamvuga hashize igiye ndavuga, bazi ko nacecetse ndacyavugira buri sweet bazi ko twakoze hit we muhanagura amarira, twaje guharura y'amayira, mwana w'umwirabura struggle ntabwo uzabura, tuza humura nimara kugafata nanjye nzakurabura, map ya Kigali nyifite mu bikari, harabiruka Kigali akuna habari, hasira wa Kigali nje kubaha imidari, ibyo tubona mu murwa wallahi ni tari Papa ICV. Tukomeje gusimira Popote TV hejuru cyane. Wabumvise abasore bawe rero ukuntu baba batwika.
nawe numvise uvangamo agaswahili kabisa. Nanjye nabaye inge navukiye muri Burkina Faso. Burkina Faso? Burkina Faso niho navukiye, nageze mu Rwanda mfite imyaka 3 nongera kuhava njya Nairobi. Burkina Faso pays des hommes intègres, ngo ni igihugu cy'abantu b'inyangamugayo kabisa, 100% n'abantu bari claire cyane. Uzuri inyangamugayo 100%. Yes, ni Pedro na ICV tugiye kuganira uyu munsi, ariko mu bintu tuza kugarukaho turaza kureba ku iterambere rya hip hop mu Rwanda. Abantu bakavuga bati njyana hip hop irubashywe, ifite abahanzi bafite amazina baririmba neza, bafite abafana. Abandi bati hip hop, bavuga hip hop bakumva icyo byabwenge, abandi bati ibyo byabwenge n'abatari aba hip hop barabikoresha, abandi bati n'abaturage basanzwe batari n'abahanzi barabikoresha. Ariko urumogi Imana izanarundinde, so sibyo ko ntabwo uyu munsi dushaka kugira ngo tugaruke ku itabi cyangwa se kuvuga izo mugi. Njyewe even look yanjye ukomeze, nje ndi umuntu ikirenze kuba ndi umuntu, byaba ari ukubeshya. So rero umuntu ashobora kukubona we uko yumva ko akwiriye kukubona, kimwe nuko ntago wabuza umuntu kukubona we uko akwiriye kukubona, ahubwo ibikorwa byawe nibyo byenda bigaragaza yuko koko utandukanye n'imiterere bagushinza cyangwa se n'imico imwe n'imwe bagenda bashyira ku bantu. Hanyuma turaza kureba ibyo twavugaga by'iterambere ry'umuziki wo mu Rwanda, ubwawo uteye imbere gute cyangwa se ku rwego mpuzamahanga umeze gute. Tunareba hip hop, twagiye twumva ngo hari amaradiyo atazikina, abandi bakavuga bati bafite ibintu byinshi bavuga. Tuze kureba duhereye kuri groupe yanyu, mwebwe muririmba hip hop. Mwatangiye kuririmba ngero muri 2019, hashize imyaka 2. Mwebwe murebye uruganda rwa hip hop hano mu Rwanda, mubona ari urugamba ruri mu iterambere, ni urugamba rusubira inyuma, ni urugamba rumeze gute? Rimwe na rimwe nje cyo mbona cyo gusubira inyuma, hari ibihe byabaye bisa nkaho abatubanjirije batumye bisa nkaho bigaragara yuko nyine industry mu Rwanda ari ikintu cyo mbese gisaba kugira ngo ushyiremo imbaraga nyinshi cyane, ariko hashize igihe ibintu bisa nkaho bituje, wenda ku mpamvu imwe n'imwe y'imico itaragenze neza nk'uko abantu cyangwa se ibyo abantu babatekerezagaho bitatanze umusaruro nk'uko babishakaga. Njye n'urwo ruhare mbibonamo, ariko nekereza neza ko kugira ngo tudasa n'abantu bavugira mu migani, abantu hip hop cyangwa abahanzi ba hip hop bari bitezweho iki, niki batakoze, niki bakoze. So urabona, nimba nibuka neza, umunsi haba nominated muri PGS, muri Guma Guma, umunsi wa mbere hinjiyemo umuraperi. No munsi wa mbere twabonaga yuko hip hop igomeje kugira iki, gutera indi ntambwe idasanzwe muri industry yo mu Rwanda. So umunsi wa nyuma nanone umuraperi wa nyuma yasohotse muri Guma Guma, bisa nkaho ari cyo gihe cya hip hop cyasaga nkaho kiri kugira iki, kiri mu marembera. Ariko ntago mbinje simbishinze injyana kwa ndahubwo ndabishinza bagenzi banje baba artiste batabashije kugira iki, gukavalinga icyo kintu cyari kibayeho cyagombaga gutuma bapushinga cyane, bashyiramo imbaraga noneho ku buryo hip hop ijya ku rundi rwego rutari rusanzwe mu Rwanda. Kugira ngo tutakomana ubundi mu migani, ngira ngo uravuga ngo umuhanzi wa mbere Guma Guma ya mbere, icyo gihe ngira ngo Jay Polly yarimo, ndetse yanahatanye bikomeye na Tom Close, nubwo Tom Close ari watwaye kira gihembo cy'umuhanzi wa mbere kira gihe, ariko Jay Polly yaje ku mwanya wa 2. Hanyuma ukavuga uti ibyo ndibuka ko no mu myaka yabanje twari dufite Tough Gang ikora, wavuga hip hop abantu bakumva Tough Gang, nubwo ngira ngo indirimbo ya mbere ya hip hop mu Rwanda jewe iyo numvise ari indirimbo ya MC Mahoni Bon, andika si ibintu nk'ibyo n'ibindi byakurikiyeho. Uyu munsi rero urareba ukabona hip hop, the real hip hop ya hip hop abantu uyu munsi iracyashyushye, hardcore hip hop. Hip hop impamvu itari gushyuha, abo nakita nk'aba legend bagiye bo basa nkaho bananirwa, so ahubwo akumva yuko agatangira kwibreminga, kumva yuko we kwa ibyo yari arimo arakora bisa nkaho wenda bitagifite imbaraga nyinshi, agatangira guhindura career, akavuga ati reka mve muri ibi nje muri ibi. Hari abagiye bagaragara bagiye gukina amafilime, hari abagiye bagaragara so bari mu zindi njyana zitandukanye na hip hop bakoraga, ariko ibyo byose nyine nta kibazo. Ariko ukibuka, ariko iki urugamba natangiye, eske ibintu nahanganiye narwaniye njyewe nk'umuntu mbigejeje he, mbisize he, eske ni bande baje nyuma yanjye gukavaringa cyacuho cyanjye, wenda kuko ngiye ndi kubyina mvamo, cyangwa se hari uko nshaje, cyangwa se hari uko
nyibona ibi bintu. So rero ikintu cyabayeho ngiye mbona habayeho icyo nakita kwirara, aba legend bacu bariraye ibintu birangirika. JC igeze kuza urukundo rw'injyana narwo imfatiro z'umuziki zarasenyutse, ni chorus ya Bruce Melody, ariko yasaga nawe yaramaze iminsi tutamubona agaruka avuga ngo muziki ngo igihe ntari impari barawangije, nawe n'abazikora barazirwanya ngo beef mu muziki ifata indi ntera. Urumva we akimara kuza nawe yarari kure akavuga nanjye mfite vese ivuga ngo uru ruganda rwa muzika twinjiyemo narusanze ngo amabifu n'amashyari, shishoza neza maze urebe imbere utamenye yava ntagamenye yajya. So nuvuga ngo twebwe nge ntangira kumva hip hop nanjye numvisha Mahoni Bone nkuko nawe ubimbwira, tavuga ngo irazira bikora turabikunda tubona ni ibintu biri perfect byiza biryoshye. Noneho twebwe icyo gihe twari Nairobi ntabwo twari mu gihugu, ariko then mwari Nairobi ariko Mahoni Bone twaramumenye twarakubitiraga mu Rwanda, twakurikiranaga showbiz mu Rwanda nyine twumvaga entertainment imeze gute, ariko natwe tuvuga ati uko byagenda kose igihe tuzagerera mu Rwanda natwe tuzabivugururira aho bizaba bigeze. Twumva Mahoni Bone aragiye, twumva Tavuga ngo iragiye, nibwo twicaye dufata umwanzuro wo kuvuga ngo ariko niba hip hop yarigeze Tavuga ngo yaregejeje kuri uru rwego, twe niki twakora ngo natwe dukomeze dupushinge tuzayigeze ku rundi mu gihe tuzaba tutagihari, tuzagira abandi bana nabo bagira ute niba ubu none tuvuga ngo umuntu ufite amafaranga menshi ku isi ni umuraperi, gute mu Rwanda twe tucyumva ko ahubwo umuntu ukennye cyane w'umusani mu Rwanda ari umuraperi? So ni ikibazo gikomeye cyane. Mwari Nairobi ngira naho mwamenyaniye mujya gukora n'itsinda ryanyu kabisa. Nairobi abahanzi amazina yo mu Rwanda handi bavuga izina umuntu wo muri Nairobi akavuga ati iki ni icyamamare hano wacu ninde? So nka Jay Polly hari urwego yigeze ageraho tukajya tumwumva Nairobi kabisa, indirimbo ze twajya muri boate tukazumva, Bulldog, Fireman, Pifra tukazumva. So ariko na Meddy baragerageza nabo barakora kabisa, ukabyumva ko ibintu bakoraga byari umuziki uryoshye uri ku rwego rushimishije. Ariko twebwe wenda R&B, Afrobeat izo njyana nazo turazikunda turanazumva, ariko hip hop cyane cyane hari urundi rwego twayifatagaho. None tumaze kumva intege yari imaze gucika, ba Jay Polly bagiye, ba Fireman bagiye, ba Green P bagiye, ntabwo bagiye ariko barahari. Twebwe kugenda mwavuye mu muziki kugenda tuvuga niba nshobora kumara amezi 6 ntabona video nshyashya ya Green P, ya Jay Polly, ya Fireman simubona. Turaza guhura mu marigara ducilinge n'iki bya kera by'abajama, ariko ntabwo tuza guhura turi kwiga ku mushinga wo kujya stu ngo tubashe gukora song runaka. Ariko turashaka kubivugurura tukongera tukabagarura muri media tukongera tugakora umuziki wo ku rwego twe dukeneye ko akagombye kuburi. Wowe ubundi yo murebye hip hop yo mu Rwanda mukayigeranya n'ibi bihugu duhana imbibi, hari Burundi, hari Congo nubwo itari muri East African Community ariko nayo ejo bundi yinjiyemo, nabonye barabisabye kandi hari gahunda yo kuyemerera uko nkurikirana amakuru hirya no hino. Dufite Ubugande ngo ni Kingdom, ubundi igihugu cyitwa Uganda, tukagira Tanzania, tukagira na Kenya. Iyo urebye hip hop, isura ya hip hop yo mu Rwanda kuri map cyangwa ku ishusho ngari y'akarere, ntitujye kure wenda muri Afrika, turebe muri East African Community, ubona hip hop yo mu Rwanda iri ku ruhe rwego? Hip hop yo mu Rwanda navuga yuko ngewe iri kuri standard nziza, kuko nge ndibuka back in a day ubwo Professor Jay yazaga mu Rwanda, icyo gihe muri iyo myaka yari umuraperi ukomeye cyane muri Tanzania. Araza ageze mu Rwanda, show ya mbere yakoze amaze kuyikora yatse collabo na Rafiki, igikosi ni indirimbo y'ibihe byose, ni indirimbo y'umwaka, ni indirimbo mbese idashobora kuva mu mitwe y'abanyarwanda. So rero kujya kwaka iriya collabo na Rafiki, umuntu wenda wari ufite style ya Choga style, ni ikintu cyerekanaga yuko hari competition, hari ishyaka mu bahanzi bari icyo gihe, byari ibintu bimeze neza cyane. So urumva ko rero hari standard mu Rwanda bari kubona, kuko icyo gihe twumvaga indirimbo nyinshi z'i Burundi, tukumva indirimbo nyinshi z'i Bugande, tukumva indirimbo nyinshi zo muri Tanzania. Mbese ubona ko mu Rwanda basa nkaho bagize iki batari ku rwego rushimishije. Ariko icyo navuga cyo uko imyaka yagiye iza, so the following days ibintu byagiye bigenda biba neza kurenza uko twege twabitekerezaga. Ariko icyo nibaza nanjye aka kanya, eske ibintu kuki byageze aho bikagira iki bigahagarara? So rero mu bushakashatsi nge nabashe gukora, cyangwa se nkanjye ubwanjye nk'umuhanzi, natekereje neza ko nago injyana ariyo yari ifite ikibazo, ahubwo twe tuyikora nitwe dufite ibibazo.
muri Kenya hari umuraperi witwa Khaligraph Jones, ni umwe mu baraperi rwose bafite izina, nibwira ko na hano mu Rwanda hari abantu benshi bamuzi. Indirimbo ze ngira ngo ziri mu za mbere zikinwa muri Kenya. Hanyuma wagera hano mu Rwanda ugasanga nkuko twabivugaga, mu Rwanda nabwo mu minsi ishize hip hop nabonaga iri hejuru. I'm not saying wenda ko ubungubu iri hasi, nimwe muza gukora analyse mu mbwire, ariko wavuga hip hop some people bigitangira hari igihe bavugaga hip hop abantu bakumva abantu b'ibirara. Birara iyo sura ubona, ariko abantu bakifata ku buryo wenda n'abantu badaha ubugaciro hip hop uyu munsi baba bakiyasosietinga n'uburara, cyangwa ubona harabayeho iterambere ry'imyumvire y'abantu, byaba ku ruhande rw'abahanzi wenda bayisebyaga, byaba wenda no ku ruhande rw'abaturage bayumvaga nabi. So turebye muri societe nyarwanda, abanyarwanda baraza kumva wenda tubare Fireman yaje yabakubise songo ya Danji remereye, nyuma y'amezi abiri bumve ngo Fireman ari wawa. Vuga Fireman ko aza none hakabikora, ejo tukumva ngo ari wawa biti, ejo bumve Jay Polly yabakubise ikintu kiremereye, ejo bumve ngo yagiye i Madrid, bavuga ati ibi ni ibiki, ejo bundi bumve Negji ngo yagiye wawa, bavuga ati abaraperi bafite ikihe kibazo, ni ikibazo cyo kwikontrola, ni cye kibazo gihari. Ubu hip hop twebwe dushatse ubundi ubwacu twe nk'abaraperi twicaye ibi bintu tukabikavarenga twabishyira ku rwego dukeneye, ariko nituza kumva kuko abanyarwanda bo baraza gukomeza kutubona muri ya shusho. Nanjye ndavuga uko ndi umuraperi, ati ubu nawe uraje nk'urumogi, uzi ko ndi muri ejo nawe uraje ujye muri wumve yasura, n'ubundi abanyarwanda baracyafite ya myumvire. Popote ngiye kintu navuga cyo imyifatire itari myiza yabayeho ku mpande zombi, ni nacyo kintu cyatumye injyana wenda isigwa icyasha, ariko injyana ubwayo ntiyigeze ihagarara, kandi message yagombaga gutanga yagomeje kuyitanga. Kuko ngiye ndashaka kukwibutsa nk'ikintu kimwe, umunsi wa mbere Jay Polly ajya muri Guma Guma byari ibintu bikomeye cyane. Nje ndibuka kuri stade ubwo finale yageraga, Tom Close atwara igikombe, habayeho zaga, abantu batera amabuye, igikombe cyari cya Jay Polly, n'iki kuki igikombe gihawe Tom Close. Icyo ni ikikwereka urwego message yari igezeho itambuka. Uyu munsi abantu bashobora kurwanirira hip hop kuri urwo rwego. Niyo mpamvu ndi kukubwira ngo icyo cyasha rero cyasizwe hip hop, abantu babaye nk'abacika intege, ukavuga ati eske urajya mu rukiko se kuburanira umuntu uzi neza ko ibimenyetso byose bimushinza by'icyaha yakoze nta na kimwe ubasha gukavaringa? Ntibibaho, ntago bishoboka. So nguko uko byarangiye. Ubu igikenewe rero ni indi myitwarire mishya, nukundi guhindura, ariko still yo ikaba ikiri yindi, igakomeza message igatambuka ikagera kubigomba kugeraho, kuko niyigeze ihagarara, ahubwo tugahindura imyitwarire n'imikorere kugira ngo injyana ya hip hop igomeze kwaguka no kubaho. Iyo urebye rero uburyo nk'itangazamakuru rifata injyana zitandukanye, hari igihe kigera ukumva baravuga ati indirimbo za Karahanyuze tuzumva habaye ubukwe, rimwe na rimwe wenda no kuri radio bagacishamo, ariko abantu bati twikundira Karahanyuze, ariko ntabwo abantu baziduha nk'uko tuzikeneye. Abandi bati abahanzi b'uyu munsi baribanda ku bintu by'ibishegu byinshi, ugasanga urubyiruko n'abo banyamakuru rimwe na rimwe nibyo bakeneye bakabitwumvisha, ariko ugasanga ntabwo tubona wa muziki wa nyawo wimbitse. Mwebwe iyo murebye mubona urane hip hop, hari ukuntu ugiye kureba no hanze abitana hano mu Rwanda, hari ukuntu indirimbo nyinshi usanga harimo n'ibintu wakwitabona ibishegu, ariko wenda kubera ko babiririmbye mu rurimi abanyarwanda benshi batumva, so no kuri radio ukabona abantu barayicuranga irimo igishegu yo hanze bakayicuranga batikandagira, iyo mu Rwanda abanyarwanda benshi tutaruhuriraho. Ariko wagera hano mu Rwanda ugasanga sinjya kuvuga amazina y'abahanzi, ugasanga ari nk'umuhanzi indirimbo nyinshi, indirimbo ze zirenga nk'eshanu, zose ziba zirimo ya magambo avuga amazina y'ibitsina mu izina. None abantu bakavuga batarika abahanzi nabo bashobora kuba bizira. Icyo ngicyo urakibona? So icyo nanjye ndakibona, ariko mu Rwanda deni ni umuntu ashobora kwicara akavuga ngo numvishe indirimbo ya Mico Igare, umwana w'umukobwa w'imyaka 16 17, avuga ati ariko mwazakoranye na Mico Korabo ko numvishe Igare nkumva ndayikunze. Hari ibindi ibi bisheguro bitwa ko baririmbye, hari undi rwego nabo ryabagejejeho, nka Mico hari igihe nawe yari yagiye atakiri kugaragara, aje ahita akora Igare, akora ubunyunyusi, ubu ngubu bicari ku rwego rushimishije. So nuvuga ngo aba bahanzi bacu nano bakomeje gukopera ibyo abandi bahanzi bo hanze bari gukora, nabyo ubu none nibyo barimo, ariko turabona biri kugurisha bimeze neza, abanyarwanda bari kubikunda. Nicyo kintu babashije kudevelopa wenda wavuga. So ibijyanye rero n'injyana ya hip hop, twe hip hop impamvu tuzakuma gukora hip hop, turashaka gutanga ubutumwa message.
Abanga abantu barabikunda baracuruza ariko ababyeyi hanze bakaba baratorogera abana tu ntabwo urasanga umubyeyi ariko byo n'ubunyonjonzi y'imyaka 70 ariko uvuga ngo igare avuga ati na igare ndarikunda ukibaza aho hari igihe wenda waba kuvuga ngo ni igare nyine akumva ko ari igare tu ariko nkatwe b'urubyiruko tuba twumva igare bashatse kuvuga iryari ni igare nyine igare ry'umunyenga kuri icyo kintu ntabwo njye si uko mbyumva nta nubwo ari na gutyo mbibona ahubwo twakabaye tumenya mu gihe uri kwandika lyrics zawe wakabaye umenya ngo eske ndi kwandikira bande ni iyihe message ngiye gutambutsa. Okay, ndabyemera yuko generation yarahindutse, igihe isi igezemo kirimo kirirukanka cyane kandi turashaka kugendera ku by'abandi bakoze, turashaka kwigana. So Nigeria niba bakoze ibishegu hari ukuntu mu gihugu iwabo bimeze, so hari uburyo iyo promotion yo ku ma TV station radio station imeze uburyo ihagaze, so n'uburyo bari gupromotingamo ibintu byabo. So rero uraza guhura na challenge y'ukuri cya kintu uri buze kugikora, numara kugikora kigira ahantu gikumirwa. Eske nimba ikintu gifite ahantu cyakumiriwe koko baba generwa bikorwa bawe ubagijeho service yuzuye cyangwa ibahaye igice. So sometimes rero ku bahanzi bamwe na bamwe bari muri no industry yo mu Rwanda bakabaye bareba nandikiye bande message irimo hanga muri no ndirimbo yanjye ni message iki, eske iraza gufasha abantu bameze gute? So nje nicyo numva kurenza uko umuntu yagenda agakora ibintu hariya kavuga mu mazina ibitsina bigiye bitandukanye cyangwa se iki, kuko hari abari bubyumve, hari side imwe iri bubyumve yumve nibyo niyo nzira, kuko hari n'ahandi babyumvishije, ariko hari n'abandi bari bubyumve bavuga ariko ibi bintu birava he birerekera he. So ugasanga rero rimwe na rimwe turi gukora ya muzike itazagira iki, itazaramba. So uraha abantu ikintu kiramara icyumweru nibyo cya trendinze, ariko nyuma y'umwaka cya kintu ugishaka ntuzongere kukibona. So bibaye byiza rero umuntu yakora ikintu ariko agakora ikintu, kuko nk'ubu ngubu hari indirimbo za Rugamba Spirian tucyumva. So hari indirimbo za kera tukiri kumva ubu ngubu. Impamvu se tucyumva iyo ndirimbo ni iyi, nuko yari ifite ireme, ifite uburyo yandikitsemo kandi yakoraga ku bintu byose igahuza abantu bose. So rero ahubwo turebe imyandikire nicyo kintu cya mbere kiratugeza hehe, ndi kwandikira bande ibi bintu ndi kubikorera bande kugira ngo iki kintu cyanjye kizasigare gifite umwimerere. Uyu munsi tugiye kubona tukabona abahanzi barifashe barebye akaririmbo kakanyujijeho zazindi n'ubundi bitabone karahanyuze bagahita bagasubiramo, wenda bakoresha ibikoresho biri moderne bigezweho, ariko ugasanga ni ya message bagaruye cyangwa bakagira kandi kantu bahinduraho. Abantu hanze bakavuga bati ariko abahanzi kuba bajya muri ibi bintu birasa naho inganzo yarabakamanye, abandi bakavuga bati no ntacyo bitwaye kuba babisubiramo kubera ko ibihangano nyine bigamije kwigisha societe yo mu Rwanda. Ariko abandi bakabyura bavuga bati kuba bajya gusubira mu bintu bya kera nuko nabo bemera ko ibintu baririmba uyu munsi mu by'ukuri biti ibya kera bibirusha agaciro. Wowe bibona gute? No, ikigaragara cyo dore urubyiruko rwo mu Rwanda ruri kwisanisha n'urubyiruko rw'Abanyamerika. Urabona mbere wumvaga umwana wagiye muri Amerika ukumva nibitangaza, ubu mbere ntabwo washoboraga kumva umwana ngo yagiye muri Amerika. Umwana arajya muri Amerika nonaha akamara icyumweru kimwe, n'abadukurikiye barabizi urubyiruko rwo mu Rwanda rumaze kugera kuri standard iri hejuru cyane. So no kuvuga ngo rero niba umwana ari bujye muri Amerika akajya muri boîte yaho runaka akajya kubona abantu barimo bafite runaka bambaye bameze baririmba bagira gute, araza kugera mu Rwanda asanga nta muziki dufite. Nabo wa wundi mpamvu uraza kubona ukabona wenda Amalon yasubiyemo indirimbo y'umuntu yo mu myaka nk'igihumbi ishize, ariko iyo ndirimbo Derira aho kumva yayisubiyemo ari gihe yicara nakumva erega n'amalyrics agera igihe akagabanuka. So kwa abantu bamaze gutanga ibintu byinshi cyane bitandukanye, ariko sometime buriya biterwa hari igihe ujya kwandika indirimbo gaterwa na vibe ufite yakukanya. So hari igihe kigera so ukaba ushobora kwisanga nta vibe nta bintu bishye ufite ukavuga uti reka mfate indirimbo ya Sebanani. Ntabwo icyo gihe ubura umusani, ariko buriya hari igihe uba wicaye ubwo kumva ibintu birakurwanira mu mutwe wa vibe, ibintu nakagombye kuba mbivuga. Niyo mpamvu uzajya kubona ukabona aba artiste ugasanga ashobora gusora nk'indirimbo 3 wenda mu mezi 2 mu mezi 3 se buri kwe ugasanga arahora stu. Uvuga ngo ibyo bintu biba bimuri mu vibe aba bimurimo we kugiti cyavuga ati ibintu reka mbivuge. Kandi ugomba no kumenya yuko nago ngiye gusubiramo indirimbo y'umuhanzi runaka
ntabwo mbibonamo ikibazo, ahubwo iyo ndirimbo uyisubiyemo kuko wumva yuko ni indirimbo ifite ahantu yagukoze, cyangwa se n'indirimbo wumva ko akenshi usanga umuntu usubiramo arashobora guhindura instrument akumva yacurangitse wenda uko bita vibinga nk'uko yabyumvaga, akumva arashaka guhindura instrument cyangwa se agahinduramo wenda amagambo amwe n'amwe makeya, cyangwa kongeramo ikindi kintu kiri buze gutuma ya ndirimbo igira iki irushaho gukundwa. So ariko icyo nakumva cyo mu gusubiramo indirimbo runaka y'umuhanzi runaka nta kibazo nge mbibonamo, nta kibazo mbibonamo, ntabwo ari no kuvuga yuko inganzo iba yashize, kuko deja inganzo yagushiranye, none se waba ukiri gukora iki se? Ariko ujya byumva, sinzi niba mujya mubibona, abantu bakavuga bati icyo gihe hip hop yaduka mu Rwanda, abantu bati indirimbo nka Jay Polly ndibuka basohora indirimbo za Ndacyariho Ndahumeka, Utunyarira Jisho, Kwicuma n'izindi ndirimbo zikomeza ba Bulldog bakubita Customer Care yaje nyuma ariko ndibuka nk'indirimbo umunsi w'imperuka icyaduka ariho habanje ubundi umunsi w'imperuka ya Bulldog wenyine baza kuyisubiramo nyine. Icyo gihe abantu basaga naho bafite ingoga yo kuririmba cyane kurusha we indirimbo basohora uyu munsi. Wowe mwebwe iyo murebye ireme ry'ibihangano abantu bahereyeho icyo gihe, ukareba n'ireme ry'ibihangano basohora uyu munsi, usanga ikibazo kiri hehe? Ubona ari biri mu murongo mwiza, ubona byarasubiye inyuma, byateye imbere, isi ubibona gute? Urebye kuri standard byasubiye inyuma gute? So nuvanga abaraperi bo mu Rwanda bajya gutangira gukora hip hop, bumvaga ko barwanya intambara zose zishoboka kugira ngo hip hop bashyire ku rwego runaka bo bari bakeneye, kandi ibyo byaranashobokaga 100%. Ikibazo cyabayeho ni iki ngiki, nuvuga ngo niba Bulldog ashobora kuba yasohoye umunsi w'imperuka akicara kumva wenda ko kuri radio imwe runaka cyangwa ebyiri cyangwa eshatu ntibashobora kwikina, bari gukina wenda nk'indirimbo ya Knowless, bari gukina nk'indirimbo y'undi mukobwa runaka wari hit icyo gihe uri kuririmba R&B. Knowless wanze icyo gihe ataramenya ko azajya no mu muziki, cyangwa za Urban Boys zarakora. Urban Boys icyo gihe yarakoraga, Miss Jojo yarakoraga, bamasamba bari bahari, ariko aravuga ati ubwo uko nsohoye umunsi w'imperuka indirimbo iraza gutrendinga ku rwego nge numva nkeneye, kandi koko bikanashoboka. Icyo gihe nta televiziyo zari zihari, nta radio runaka nyinshi zabaga mu Rwanda, ariko bari abakoboyi barakoze ibintu byabo birumvikana mu gihugu bijya no hanze yacyo, ariko no bakari umusaruro bakuramo bakabona ntago ungana n'ibyo bakoze. Kugeza ubu hip hop imaze gucika intege ku rwego twebwe tutatekerezaga yuko yaba down kuri iki nkuko tubibona ubu ngubu nona. None mwebwe muraje mufite icyo muje guhindura? Twebwe tugiye gukora ibintu binini cyane muri hip hop. Hari big project, ni ukuvuga ngo nimba twe twaricaye tukumva ngo wenda yakoraga umunsi w'imperuka, none ubu natwamara umwaka tutari twumva ngo Bulldog ari muri stu ari gukora wenda songs runaka, ni ukuvuga ngo twebwe rero turashaka kuvugurira aho yarageze kiriya gihe, akaba ariho tubifatira natwe tukabipushinga tukabigeza ku rwego runaka. Ahubwo natwe twasaba Imana akaba ari abana runaka bicana bandika ama lyrics bazadusimbura mu gihe tuzaba tutagihari. Hari ibyo bajya bavuga mu Gifaransa ngo umuntu agatanga nk'isezerano hanyuma bikarangirira mu magambo, ni promesse ngo yabaye lettre morte. Mwebwe ibyo muvuga ni ibintu bishobora gushyirwa mu bikorwa, cyangwa namwe nyuma y'imyaka 5 umuntu azasanga mwaragiye tu uburirwa irengero? Popote njewe icyo nakubwira cyo, ibintu byose bigira strategy. Nkuko butacya mu gitondo uvuge ati ndubaka inzu wenda y'amagorofa 2 cyangwa 3, urumva bihera mu mushinga bikazamuka bikava mu mishinga bikatangira mu bikorwa, bikava mu bikorwa bikajya muri support, uburyo ushoboka bwose bwo kugira ngo yanze igira iki ihagarare. So iyi kunaniye rero umanika amaboko ukabwira abantu ko yanze igize iki ikunaniye, kandi n'abantu koko baba bagira iki baba bibona. Rero twege muri ino gahunda dufite yo kongera gusubiza hip hop kuri standard, dufite strategy. Strategy iri mu buryo wenda na butatu nshobora kuba navuga. Hari uburyo bwo gutanga ibintu by'umwimerere, byo kongera gutuma abantu bumva ko hip hop koko igihari. Ikindi cya kabiri hari uburyo bwa finance. Ikindi cya gatatu hari uburyo bwo kugeza ibyo bintu ku bagenerwa bikorwa cyangwa se ku banyarwanda bagomba kumva ibyo bintu. So ubwo rero niba izo strategy eshatu zose zihari, nakabuza turaza gusunika uko tubishoboye, kandi koko uko iminsi izagenda yicuma tugirirwa amahirwe yo kongera kugaragara imbere ya Popote TV, tuzongera tubibwira abanyarwanda tunabereka naho
ibyo bintu bigeze. ukomeje ku kintu cya finance y'abantu basesengura iterambere ry'umuziki, hari abaza bakavuga bati naho hari ukuntu hari insigamigani, niba ari insigamigani ngo naho miseke ndarwanya, bavuga bati amikora abantu bafite, urebye n'igihugu ukuntu kimeze, gutekereza ko umuziki wo mu Rwanda wenda wagera ku rwego rw'abanyamerika mu gihe u Rwanda ari igihugu gikennye. Abo bahanzi arasohora indirimbo, nasohora amasede ntabwo aza kubona n'abantu bayagura, cyangwa bayagura bigoranye, bitewe n'uko wenda bamwe mu bafana be bashobora kubona amafaranga yo kurya batayabonye, uwo nguwo utariye ntabwo ajya kugura sede. Abandi bati n'aba producers bitewe n'ubwo bukene, ari wowe muhanzi ujya kwishyurishura udufaranga dukeya, cyangwa ugenda ugomba kumubwira gukorere ku buntu, ugasanga n'ibikoresho aba producers bakabaye bakoresha bituma bakora ibintu byiza cyane ntabwo babifite, ariko bakabihuza n'iryo terambere ry'igihugu naryo ubwaryo. U Rwanda ruracyari mu bihugu bya mbere bikennye ku isi. Abandi bakavuga bati no, muri uko gukena k'u Rwanda ariko izindi nzego zifite ukuntu zagiye ziyubaka ku buryo bareba bakavuga bati ubukene burahariye ku rwego runaka, ariko umuziki wo wifitiye ibibazo byawo by'abahanzi n'abo ba producers n'ibiki, bakazana byo gushishura nta creativity, ntabwo akora beat nshya araguterurira yaguhereze, usanga indirimbo byagiye muri media kanakarashishwe. Wowe muri analyze yawe nka Pedro ubona ibibazo umuziki ufite cyangwa kuba utaratera imbere ku rwego abantu bifuza nibishingiye ku mikoro y'igihugu nk'igihugu, cyangwa wenda harimo n'ubwo iyo lack of creativity, cyangwa kuba abantu badatekereza mu buryo bwagutse ku rwego rw'abari mu ruganda rw'umuziki? Nakomoza kuri icyo uvuze bwa nyuma, kuba abantu badatekereza mu buryo bwagutse, ko ngiye hari ikintu njya nkunda kuvuga, hari ijambo nkunda kuvuga, the more saving better living. So ni amafaranga y'umunyagara abaho, inshuti zanjye mbabwire ukuri guhari nuko igihe icyo ari cyo cyose uzaba uri mu kintu ugomba no kugitegurira. So kandi kumva yuko umuziki ari wo ugiye kugutunga byasa nkaho bigoranye hano mu Rwanda. Biragoranye cyane ko umuziki ari cyo kintu cyonyine wakora ukagutunga, ariko kuko ari ikintu dukunda, tuzi twese twagiye dukina football, umwana agakura agakina umupira azi neza ko azakina mu Mavubi, bikarangira nyamara n'ikipe yo mu kagari atayikinniyemo, ariko ishyaka yari afite muri icyo gihe n'uburyo yakoraga ku bintu bitari bumwinjirize ku mvune za buri munsi, n'urukundo rw'icyo yakundaga. So bishatse kuvuga ko rero igihe cyose ukora ikintu gikunze gitegurire, numara kugitegurira uraza kuza kubona inzira nyayo iri buze kukugeza kuri success. So bishatse kuvuga yuko rero mu gihe twege turi muri ibi bintu dufite utundi tuzi ku ruhande dukora, noneho twadufaranga dukeya ukatubika ukavuga ati aya nayibi ngibi, aya nayibi kugira ngo nanase neza, aya nayo kurya, ariko aya ngaya nayo muziki wanjye ndimo. So the end of the day YouTube nibwo itangiye kwishyura muri iki gihe, nge nekereza neza ko byose bya bindi twavuze, bari abantu imbaraga batakaje, ingendo bakoze, amajoro baraye, ubu nibwo bakabaye bari kurya ku itunda ry'ikintu bakoze. Kuko nimba YouTube itangiye kwishyura ubu ngubu, bya bintu iyo baza kubigaidinga bagakomeza gushyiramo za mbaraga ntihazemo yazagara, ahubwo banzi maze igihe yishyura, ahubwo ari abahanzi batinze kubimenya. Yeah, of course. Urumva ko rero nyine iryo ni ryo terambere ryo kumenya za strategy nakubwiraga, ndi muki, nshaka iki, nshaka kuba nde. So izo strategy rero mu gihe nazihari, ujye umenya ko ingamba zose ufite zigomba gufaringa. Uzatangira urugendo ugere mu nzira ugwe, abantu bavuge ko uyu muntu yatangiye yirukanka byagenze gute. Hanyuma tugana ku musozi w'ikiganiro cyacu, twagize guma twayikomojeho, umunsi ntabwo ihari. Tugira Salax nk'ibihembo, guma ryari rushanwa kwaryo na Salax uko abantu barabizi, nayo uyu munsi birasa naho tutakifite. Yigeze kubaho ngira ngo ibihembo bya nyuma byari byatanzwe muri 2014, 2015 biradindira ntibyaza, 2016 ndibuka nibwo bari babigaruye ba Emma Claudine, ariko n'ubundi ngo birangira babuza mikoro. 2019 niba nibuka neza nibwo batanze ibiheruka. Ubu ngubu turi muri corona, wenda ishobora kuba ariyo mpamvu bitatanzwe, cyangwa wenda aba n'urwitwazo, ariko icyo mvuga ntabwo dufite Salax, ntabwo dufite guma, kandi byasaga naho hari ibintu bisa naho bikomeye supporting umuziki. Nubwo ku rundi ruhande hari abandi bavugaga bati umuhanzi aragenda ugasanga ingufu atakaje aho ngaho ni nyinshi cyane kurusha n'udufaranga bamuha, abandi bati se ujyamo ku ngufu, kuki ujyamo kandi ubizi neza ko ntacyo bimaze. Kuba dufite industry itarimo ibihembo, hari icyo byangiza cyangwa bisubizaho inyuma music industry, uruganda rw'umuziki? Hari icyo bisubiza inyuma, ariko nabwo ntibyakagombye kuba bigisubiza inyuma,
uriya hip hop ni injyana umuntu akora kuko ayikunda. Buriya ushobora kumva kuva ngo wenda ngo perezida w'igihugu ashobora kuba ari mu bantu bahembwa nk'amafaranga, ashobora kuba nka minisitiri runaka ushobora kuba yamurusha umushahara, akaba ari perezida kuko akunda abaturage, cyangwa umusirikare ni urugero. Usanga umusirikare yahembwa amafaranga make ariko ararara ahagaze ku muhanda kugera mu gitondo. So hip hop rero ntabwo twebwe umuntu wese uzategura umuziki avuga ngo ndi gutegura umuziki kugira ngo nzabone ibihembo, ntabwo azawukora. Ariko nicara avuga ngo ndi kubona abana bari mu muhanda bari street ahangaha babaye mu buzima bubi, ndaza kujya kuko ndafite ubushobozi bwo kuba nakoresha inama runaka kugira ngo babana mbashe kubwira igihugu ibibazo bafite, reka mbishyire muri music, muri hip hop. Wenda ejo irajya kuri YouTube channel, ndaza kuba ndi kuri televiziyo nk'iyi ngiyi ikomeye gutya, abantu runaka babashe kubibona, avuga ati turacyafite abana bakifite ibibazo bitandukanye mu Rwanda, ariko baraza gutuma babitekerezaho. Ntabwo rero mbikora kugira ngo nzahembwe, ndakora kugira ngo babana bazabashe kugira kubakura hahandi babashyire mu kigo runaka, ejo nabo b'abagabo bagira imiryango bigire bakomere. Dusoreze kuri Pedro, uratubwira icyo utekereza kuri iryo terambere ry'umuziki, niba harishobora kuba wenda umuziki utatera imbere uko bikwiye kubera ko nta encouragement, nta motivation wenda hari ku bahanzi ku bijyanye n'ibyo bihembo, niba uko ubibona. Hanyuma noneho turanasoza muvuga muti ubu ngubu umuziki murimo gukora mwebwe murimo gufashwa nande, ese do you have a manager? Hari abantu bahagarariye umuziki wanyu mu bijyanye no kubagira inama n'akandi kazi k'aba managers, abantu barabizi. Ubundi dusoza ikiganiro, niba hari n'ubundi butumwa musorezaho ndabaha umwanya, ariko nta kindi kibazo mbaza. Nje icyo navuga ku bijyanye n'ibihembo, ibihembo byo byakabaye bihari. Burya iyo ukora ufite target cyangwa se ufite intumbero biba byiza cyane. So urumva mu minsi yashize bahanzi bose bafokasingaga kuri Guma Guma. So urumva iyo haza kuba hari nk'irindi rushanwa naryo bimeze nka Guma Guma, byari kuba ari byiza. Twari kugomeza kubona abanyempano benshi, twagomeza kujya kubona abahanzi bakora ibintu biri creativity, barushaho kugomeza guhangana the more paka ibintu bikagera ku rwego rushimishije. Kuko nk'ubu ngubu za Nigeria hari sinzi za Got Talent za Nigeria, hari Tanzania zirahari, Kenya hari Coke Studio, hari ibintu byinshi cyane bigiye bihari. So rero kuba tutabona ikintu nk'icyo ngicyo kigomba gutuma abahanzi barushaho guhangana no gukompeta, ni nayo mpamvu tuzajya kwisanga tugasanga indirimbo ziri kuri Trace Africa ni nkeya, indirimbo z'abahanzi zaciye kuri MTV Base ni nkeya. Impamvu ni iyihe? Ntabwo ndi buze kumenya ngo urwego rw'imihanganire yanjye n'abandi ruri ku ruhe rugero. Eske mpanganye nande, ndarebera kuri nde, ndigira kuri nde? Ibyo ntabwo bihari, ahubwo hakabamo ikintu cyo kugomeza gusa. Ubwo urumva nicyo navugaga, ibintu nibiba roko, so umuziki uri international tuzawukura he? Uzasanga nyine ibyo turi gukora ari ibyacu ahangaha birangirira ahangaha. So gusa ngewe icyo nabwira abahanzi bari muri ino industry yo mu Rwanda, cyangwa se producers, directors n'aba managers, cyangwa se n'andi makampani yose umva ko yifuza kugira support atanga ku muziki, nagaruka umuziki wacu naniwe, nta nubwo hatari abahanzi beza cyangwa se hatari abanyempano beza. Hari ibintu byinshi cyane byakabaye bikorwa mu muziki, ariko abantu bafite ubwoba bwo kuinvestingamo kubera ko na income bari kubona zo muri ibyo bintu. So icyizere rero cyakabaye gitangwa nabo bafite amakampani, nabo bantu ba directors, aba managers n'aba producer, kugira ngo dukore ibintu biri tough, and then koko buri muntu wese wumva ko ashaka kugira icyo supportinga mu muziki nyarwanda agitange n'akango nonwa afite. So nje nuko numva ibintu byakabaye bikwiye kugenda. Okay, I see. Turimo gusoza. Bajya bavuga ngo behind every successful man there is a strong woman. Babona umugabo yateye imbere bakavuga ati ko biri kose hari umugore umufasha mu bintu binini. Ntabwo ngiye kubaza ku bagore, ahubwo kureba iterambere hano mu Rwanda. Abantu bajya kuvuga umuhanzi gutera imbere ugasanga barimo barareba na management ye, ese arakora wenyine, ese afite team bakorana, ese afite manager. Urumva, first of all twareba mwebwe mukorana muti. Dufite amagroupe yagiye abaho uyu munsi babaye amateka, ntabwo tukibona KGB kubera wenda ngira ngo byatangiriye no ku rupfu rwa 2012. Ntabwo tukibona Dream Boys, byabaye turabizi.
Urban Boys aho iri turahabona, Just Family n'andi magroup. Mwebwe mukorana mute, hanyuma inyuma yanyu hari management runaka iri strong? So uburyo dukorana n'uyu mupapa rero n'uyu mubyeyi, twebwe dufite management yacu ku giti cyacu, kuko ku ruhande rwo raza kuravuga ati njya ahantu nkora wenda mpembwa 300 ku kwezi, wenda 50 aragenda muri ibi, 50 agende muri iyi, ariko ikibanze 50 aragenda mu muziki, kuko ndi intumwa, hari inshingano runaka ngomba natangiye kandi ngomba kuzarangiza. Nuko twebwe nukuvuga ngo niba 50 ye rero yayazanye, nanjye ngaba mfite ibyo nkora amenyo, nanjye 50 yanjye nayazanye. Nuko dukora umuziki. Bijyanye na management rero yende ushobora kubira inyuma yacu, twebwe turi muri label ya hano muri Big Town, niho kwa Bakti niho dukorera. Nuvuga ngo Bakti ashobora kora akavuga ati wenda kuri kubyo tuzinjiza cyangwa kubyo muzakora wenda 50%, nkurikije intumbero mbona mufite, nkurikije buryo umuziki wanyu mbona uri hard ko buryo umeze, 50% azava muri label ya Big Town. Nuko turi gukora management yacu nuko natwe tuyishakemo. Abantu mwese mwari mukurikiye kino kiganiro kuri Popote TV, tubashimire ko mwaduhaye umwanya n'amatwi mukatwumva. Ubwo niba hari nicyo mutekereza wenda cyakabaye gifasha umuziki mu Rwanda cyangwa igituma udindira, niba ko kudindira, niba utera imbere, niba udatera imbere, hari boîte ya comments aho hasi ushobora kuduhamo igitekerezo cyawe. Hanyuma ndagushimira Pedro ko witabira kino kiganiro. Urakoze cyane Popote. IC nawe wakoze cyane kwitabira ikiganiro. Urakoze cyane Popote kabisa. Popote TV ni nziza, turayikunda. N'umuntu utarakora subscribe kuri Popote TV nakore subscribe, akomeze yerebera ibintu byiza cyane. Hanyuma nje nitwa Janvier Popote nk'ibisanzwe, tuzajya tubazanira abantu nk'aba ngaba. Ubu turi mu muziki, ikindi gihe tuba turi mu bindi, ariko tugamije ko hari impinduka nziza twatuma zigerwaho. Mukomeze mugire ibihe byiza, murakaramba. Iyi ni KC, abanyarwandakazi mushaka amakuru mashyashya kubagereraho igihe muri entertainment, muri music yo mu Rwanda, muri uruganda rudasiba kuvugwamo ibintu byinshi cyane. Ibyo byose n'ahandi hantu wabisanga, soft kuri Popote TV. Mukoreshe ya subscribe, na KC ubwayo mwayisanga kuri Big Town TV, mugakomeza mugakurikirana byinshi birenze kuri KC. So nk'abavandimwe twebwe dukoresha YouTube channel yacu ni KC official, IG ni KC official, so whatever social medias KC official. Jabres.